mugwaneza akira iyi mpeta nkwambitse, ni ikimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka dusezeranye ku izina ry'Imana Data na Mwana. Siwe maziwa, so uyangusisi Aspoliviana mantombazana yokhala bafana. Ungamsondeli, hleze ngithukuthele, hleze ngisempini akufika siwe maziwa, so uyangusisi Aspoliviana mantombazana yokhala bafana. Ithina maboss. Nel derivare da sé, l'immediato lo fa bene, con la giuria.
kugira ngo bajye gusezerana imbere yawe bakomere mu rukundo bafitanye ubwa Yesu Kristo umwana w'umwami wacu Imana mubana mugatekera bumwe bwabo mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka. Oh
maze kuvuga kandi akayakurikiza, ameze nk'umuntu w'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura yaraguye, imivu iratemba, imiyaga irahuha, bikoranira kuri ya nzu, ariko ntiyatemba kuko yari yubatse ku rutare. Naho uwumva wese aya magambo maze kuvuga ntayakurikize, ameze nk'umuntu w'umusazi wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura yaraguye, imivu iratemba, imiyaga irahuha, bikoranira kuri ya nzu, irahirima, ihinduka ubushingwe. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Neza kuzuye kadasuhuza abashyitsi bacu bakomeye badukurije aha ngaha. Eric Mako, Everi Bakazane, Oreste umuri kumwe n'indi Nicole urakaza neza, urimo banyunariza benshi muri batatu benshi. Muri muzi kumanza abagiye kubigisha, tugiye gusangira ijambo ry'Imana ndetse ko n'ibibanda Yesu. Ku bana gikirisitu mu rugo mujye mworoherana kubera ibitinyiro mufitiye Kristo. Abagore borohera abagabo babo nkaho bayigiriye Nyagasani, kuko rero umugabo agenga umugore we kuko Kristo agenga Kiliziya akanayibera umutwe ukiza umubiri wose. Kuko rero Kiliziya yumvira Kristo, bityo n'abagore ntibajye kumvira abagabo babo muri byose. Namwe bagabo mukunde abagore babo kuko Kristo yakunze Kiliziya ye maze yakomeza ariko ntabyumvise. Mu Burayi cyangwa se muri Amerika no mu Burayi iri somo basigaye baritinya. Ni benshi badashaka kurisoma ngo bitewe n'uko urishyira abagore n'umushyira abagabo. Muzabaze hano hariho abanyaburayi n'abizi Burayi, muzabaze bazababwira iyo bagiye gutoranya amasomo munsi y'ubukwe basigaye batinya isomo bakeka ko ritubahiriza uburinganire, ibyo bita jenda. Abagabo rero bumvise Pawulo Mutagatifu avuga ngo abagore mubahe abagabo banyu, abagabo bishingikira bakumva ko bakomeye. Bumvise madamu ngomba kunyubaha, n'abagore bakabyakira ko ni abayisuri iwabo. Umugore akakubwira n'umugore umugabo we akakubwira we atagere muri umutwaro wanjye, kuba mama baravuga kujya kubasura umutwaro wanjye mu myaka cyangwa se ngo umufasha wabo. Abagabo ubundi bagize umugore wanyu umucakara wawe cyangwa se umufasha wawe, umufasha wawe nawe umufasha wawe, ntabwo uri umutwaro. Ariko ikirezi iyo abantu baketse ko kubaha aribyo bikomeye cyangwa se bifite icyubahiro kurusha gukundwa, aba bibeshye cyane bikomeye. Njyewe kugira ngo nsabwe kubaha nako gukunda, nasabwa kubaha. Mwebwe musabwa gukunda, musabwa ibikomeye. Abasabwa kubaha basabwa ibikomeye nako biryoshye. Twe tutwara imodoka tujya muri kaburimbo, tuza kubivuga umupolisi agihagarara ariko umukunzi yahagarika guhagarara kandi ukunda ukunda n'ukubaha. Ukunda bishobora kujyana, ariko ku muntu wawe usaba ashobora kubaha ukabwira umugore watunganira yamana agashyiraho ntegera igiko akajya
n'umuntu bafite inshingano zikomeye. Abagabo bakeka ko rero gukunda abagore babo ari byo byoroshye, ndagira ngo mwongere musome neza isomo rihaye inshingano zikomeye. Abakunda gukunda kugeza umupfira umugore wawe n'ukwezi kwese bafite kiliziya yawe kubaha n'ibintu byose ntawe byananiye, ariko gukunda birakomeye. Akaba nayo mpamvu abagore ba nyamukundwa, abagabo ba nyakundwa. Bivuze icyo cyose, icyongereza cyo kivuga neza cyane. Umugore she's beautiful, ntabwo is beautiful, no. He is handsome. There's no woman, there's no man who is beautiful. We say he is handsome. Ladies are beautiful. Ubwiza bw'abagabo bakora bagomba gukunda. Bizantangaza umugabo amaze iminota 30 ari gusingiza n'umusazi. Akaba ariyo mpamvu ubwiza bw'abagore bagomba kubwitaho. Urumva wese Edgar na Eric, ubwiza bw'abagore banyu bagomba kubwitaho, ariko namwe mukita ku cyubahiro cyabo. Ntibakemere gusohoka ipantaro y'igipfumure batabona ibintu batagusa cyane batuma mu murongo wawe numvise, cyangwa se utavuga, cyangwa se utogeje amenyo waseka abantu bagaseka kugira ngo bakwishimire ugaseka. Abagore bagomba kubaha kugira ngo umugabo wabo asohokane ishema, agarukane ishema n'icyubahiro. Ariko icyo cyubahiro kigaragarira mu ukuntu witanga, wita ku rugo rwawe. Abagore banyakundwa, banyakugira ubwiza, abagabo banyakundwaho, kandi icyubahiro ntabwo gisa, ntabwo umugore unyubaha. Icyubahiro kiragihabwa kimwe n'urukundo. Ntabwo twagira umwana wo gukunda oya, ba mwiza muzabona. Cyakara isiri usa neza kuko umenye umukeye wese, twese twabakunze. Abageni nta mugeni ndabona, abageni bose baba ari beza cyane kuko murakeye, si ku mubiri gusa no kuri roho murakeye gusa. Ubwo rero niko mwabagomba kuba igihe cyose mu maboko mutagatifu abinyuze. Yesu aragira ati ahubwo iryo jambo ry'Imana bakarishyira mu bikorwa, bameze nk'umugabo cyangwa se umuntu w'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Naje mu kiliziya kugira ngo umurwayi yemezwe n'Imana imbere y'umusaseridoti no mu maso y'ikoraniro ry'abakirisitu. Urwo rukundo mufite kiliziya irarusendereza imigisha ye, irarwuzuza kandi ikomeje ishakarira mu gihe Imana kugira ngo ubumwe bw'abatagatifu bw'abatisimu bushobore kubana iteka mubirabukirana kandi murangize neza imirimo yose igenewe abashakanye. Niyo mpamvu imbere y'ikoraniro ry'abakirisitu nshaka kubabaza ngo mubwire uko mutekereza mu mitima yanyu ibyerekeye isezerano bifuje kugirana. Bageni muje gusa barashaka gusezerana na Kristo. Muzi ko ugomba gukundana n'abantu mbere yanyu bose mudahindukirana. Turabizi bagomba kwakirana urukundo n'abandi bose bari bahaye kandi bakabarira Kristo. Murabizi turabizi
cyagenewe kugaragaza dushimira n'aba bagenzi bacu mu mashyirahamwe. Yego rero bagiye aba bagabo bagiye kubera ikoraniro abagore babo hanyuma bagahura cyangwa baza guhorana mu batwite
nyagasani akirana ubwuzu aya maturo tukoresheje twishimye, maze abayoboke bawe bahurije mu isakramento ryo gushyingirwa barengerwe n'imbabazi zawe za kibyeyi kubwa Kristo umwami wacu. igihe yaragiye abasaba n'ubushake bwe
nk'uko yari amaze kugereza barangije kurya afata inkongoro nanone arashinga nuko yereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze mubeho mwese iyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenekwa mu bindi n'abandi bose kugira ngo mutinde imbabazi z'ibyaha ibintu byo mubikora bibe urwibutso rwanjye. Mucunguzi wacu usingizwa Nyagasani buke kandi abageni Inosa Miseria Erike Angelina Gari Nicole Oreste na Emilia maze guhabwa sakramento cy'iyo wewe wafashe kugira ngo umunsi w'ubukwe bwabo wabwiye kuzajya bazifuza kandi neza yawe kuramba umunezero n'urukundo kandi twinginze umwami twese tugirimbuwe maze tudashobora kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na bikira mariya umubyeyi w'imana yosefu mutagatifu kadenuka intumwa z'abatagatifu n'abandi batagatifu bose bahakunze mu bihe byagiye bisimura kuko hamwe nabo tuzagusinge tukurata kubwa yesu kristo umwana wawe.
kugira ngo bumwe ku mubiri no ku mutima maze barangize umurimo bashinzwe ku isi. Nyagasani Imana yacu, kugira ngo tumenyeshe umugambi w'urukundo rwawe washatse ko urukundo ruhuza abashakanye rutugenurira rya sezerano wasigiye ubwawe umuryango wawe, kugira ngo umusaruro w'ugushyingirwa umwana w'abashakanye ugaragaza ibirori bwa Kristo na Kiliziya ye. Turakwinginze rero Nyagasani, gira impuhwe urambure ibiganza kuri abo bayoboke bawe bamaze guhabwa isezerano ryo gushyingirwa, maze bamugisha kugira ngo mu mubano wabo batangije ibisakaramentu bajye basangira ibyiza bikomoka ku rukundo rwawe, kandi umwe ajya abera ikimenyetso cy'uko muri kumwe, maze bagere ku tumwe n'amatwara amwe. Ubundi kandi Nyagasani, turabasaba urugo bagiye gushinga ubahe kuruzamuza imirimo bakora, abana babyaranye babarere Kristo bashingiye ku ivanjiri, bityo babategurire kwakira umuryango wawe wo mu ijuru. Nyagasani, aba bageni ugire impuhwe basereze umugisha wawe, kugira ngo gutunganya imirimo igenewe kwita umugore n'umubyeyi bahoranwe urukundo ruzira inenge rususurutsa ingo zabo, kandi uburanga bwabo burube mutaha. Nyagasani, abagaragu bawe nabo ubasereze umugisha wo mu ijuru, kugira ngo bashobore gutunganya ku buryo buboneye imirimo yose iranga abagabo n'inyangamugayo n'ababyeyi bazi kuzigama urugo rwabo. Dawe mutagatifu, aba bageni bongeye ubumwe imbere yawe mu isezerano ryo gushyingirwa, bakaba bifuza gusangira Ukaristiya ku meza yawe. Turagusabye ngo ubahe kuzashimishwa n'uko babarwa mu batumirwa bawe bo mu ijuru, kubwa Yesu Kristo umwami wacu.
Imana yacu twebwe abamaze gusabira ku meza yawe turakwinginze abahujwe n'isakara ryo gushyingirwa ubahe gukora bakwizihizeho no guhora bamamaza izina ryawe mu bantu kubwa Kristo umwami wacu. Turashimye mwese uko mwaje gushyigikira abageni, abasaserdoti, abaririmbyi n'abandi mwese mwagizwe kugira ngo isengesho rigende neza. Mwakoze cyane, mwasenye abandi bisharira. Reka rero mu gusoza isengesho dusabe abageni nanone bace bugufi tubarangurire kwihangaza tubasabira n'umugisha umwana w'Imana wagiye mu muyoboro hafi aho amahirwe y'abasema buri muntu wese hano yemerewe kubyina. Iyo utazi kubyina ahubare ahubare
Répétez. Je suis désolé, utagira ngo ndi mililo. Your sexy body yatumye mbura control. Sinazuba numbeye amore. Don't you worry, ibyo ushaka nibyo ntanga unyingurira. Anyway, useze abamari ntuzahungabana. I wanna let you know. Sikunyibona, umuruzi imvune ku mbuga. Wenyine ubikoze shaka kuvuga byinshi ariko sinabimara ijambo rimwe gusa warakoze mana we Prince Key my wedding day mbege ibyishimo mfite byose ni nyagasani wenyine ubikoze shaka kuvuga byinshi ariko thank you, Papa, thank you. Ibyo uhora unkorera Yesu nzamuha icyubahiro. Thank you, Papa, thank you. Imirimo yawe mwami irenze uko nayivuga. Niyo mpamvu mushimira Yesu wampaye amahoro ndetse niyo mpamvu mushimira Yesu kuri mwami wanjye ubasumba bose si rimwe si kabiri ungirira neza ndi umuhamya w'imirimo yawe iyo uvuze biraba niyo mpamvu Nice, nice. Technologia. Aha. Wow. Nice, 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 DJ. Salsana DJ. Data na mwana na Roho Mutagatifu turagushimye Mana nziza mubyeyi dukunda ubuntu watugiriye nanone muri uyu munsi tugushimye kuwasindagije aba bageni bacu ukabageza kuri intambwe ikomeye cyane twongeye kubakwereka tubasabira umugisha ngo bahoreho maze ibyo bafite imbere ibyifuzo imishinga ibyiza byose uzabibasohoreze duhera umugisha n'iki cyicaro
ukomeze utubungabunge mu mahoro kandi utugwirize ibyiza twifuza cyane cyane bikunyura. Tubyambaje ku bwa Kristo umwami wacu, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Hanyuma dore mumaze kubyina manura kavumbi. Nice. Gare hanyuma nawe uraza kwakira bigenze nawe nkuko abigenje. Nice. The life of partnership, ubuzima bw'ubufatanye. Congratulations to you. Round of applause. Amashimwe cyane. And celebration when I tell everyone that you're in love with me. Ari nako twumva amashyi ya buri muntu wese ahangaha bashimira. Congratulations to you. Muraza kujya no ku rundi ruhande nabwo kugira ngo amafoto arusheho gusa neza cyane. That I was only fool. Nice. Oh, wow. Fire. Round of applause. Nice. Amashimwe cyane ariko. Sana DJ. Urakoze cyane. Umubyeyi Habyarimana numva naza nkakubwira nti ngwino mwakire kuko ari we muhuje uruhara ndetse n'uruhare umwanya wanyu. Turaho natwe turi bazima. Yego. Mwagenza amahoro. Twagenza amahoro. Waca akavura kaguye hari ubunyerere ariko nta cyabaye kibi. Dushitsana amahoro. Burya akavura n'umugisha rero. Yego. Murakaza neza rero hano iwacu Ikamonyi muri Sanga. Yego. Kandi twari tubafitiye urukumbuzi. Rero ndagira ngo banyegere shobore kubakira. Ngara amahoro ariko. Natutwara amahoro. Noko. Ntibigaragara se? Oya narebye. Warebye. Buriya nyiri maso yerekwa biki binda kirebe. Ibinda rirorera. Yego. Ahora ari hose n'inzira twanyuze na amahoro. Na amahoro. Yego. None nakavura nyine kavura n'umugisha. Akirirwa. Ku buzima bwacu. Yego. Karamirika. Oya. Mwicare mugubwe neza. Yego murakoze. Babakire nabo mwazanye mwese. Yego. Murakoze. Wabagesera. Aba bose baturutse hariya mu burengerazuba bw'amajyaruguru. Yego. Mu karere ka Nyabihu. Ndababona. Umurenge wa Kintobo hariya hirya. Ni wabo w'ibyiza, wabo w'amahoro, wabo w'umunezero. Cyane. Tuje rero watubonye harimo abasaza bakuze, abagabo b'ibikwerere, harimo ababyeyi, harimo abamama bakiri bato, harimo abasore n'inkumi. Ingeri zose. N'amasi batandukanye. Twaje rero tubasuye. Niba ntaba ntihuse ariko iyo ngusabye urampa wanyemerera nkasubira mu byicaro nk'ubwiye icyatuzanye, noneho iriya nzoga nkayihekenya ziko n'ijambo ryatambutse. Murakoze cyane. Murabinyemerera? Ndabibemereye. Murakoze. Nagira ngo noneho ubwo bitwemereye bakunshimire, bakumpera amashyi, batwemereye kuvuga. Muryango wanjye ntabwo mwaha aba bashitsi amashyi n'impundu abantu bari kutubwira ko bagiye kutubwira ijambo ryiza ryabazinduye. Urakoze kumpa umwanya nabo nabasoza. Abasindi bahoze ari inshuti zacu kandi twabanye bikomeye. Buriya uretse wowe Primiyane harimo abitwa ba Simone hariya, kandi naranganyije amaso nsanga harimo n'ababandi bihaye Imana
tujya duhurira mu kiliziya. Bara ni inshuti zanyu bakaba ni inshuti zacu, ni inshuti za twese. Nababonye rero nabo ndabasuhuje mwese, yemwe muri aho murakomeye, murakoze cyane. Uyu muryango rero ni umuryango w'Abagesera waje ubagana ubushize mu bihe byatambutse, nubwo ari birebire ariko si cyane. Mwageze iwacu muradusura, muza muturutse kwa Isaie Mborubukeye. Kwambara ubukeye rero icyari kibazanye mu rugo rwo kwa Twizerimana Bernard mu muryango mugari w'Abagesera, harimo ijambo rikomeye mwatubwiye kandi ryumvikana. Icyo gihe muza mwavuze ko muje gushimangira urukundo rwari rusanzwe ruriho, na cyane ko ijambo mwatubwiye ritari ubwa mbere murivuga, byari bisanzwe. Muza kutubwira ko muje gusaba umugeni. Icyo gihe twarabakiriye koko musaba umugeni, tuza gusanga imiryango y'Abasindi n'Abagesera basanzwe bashingirana. Yego, ibyo twarabyemeye. Umugeni mwasabye mwaramuhawe, ndetse uwo munsi mwahavuye mwemerewe kuba umwe mu miryango yacu, kuko icyemezo cyahafatiwe nuko nta nama n'imwe, nta bikorwa na bito byagombaga kongera kuba mutabigizemo uruhare. Byaje gusoza rero, icyo gihe ndabyibuka musabye ko ubwo muhawe umugeni kandi mwamukoye, kuko inkwano twarazibonye tunarazishima, mudusaba kuzabahekera. Birumvikana, agasozi kazamutse inka kamanuka umugeni. Twarabibemereye. Imfura ebyiri aho zisezeraniye zirahahurira. Itariki mwasabye ni itariki ya 13 z'ukwezi kwa 9 muri uyu mwaka. Ndabyibuka n'ubwo hashize iminsi. Murabyibuka. Icyo gihe rero twabyumvikanyeho, turabyemeranya, tubabwira ko mugenda mukatwitegura, ko iyo tariki nigera aho twemeranije tuzahurira mu rugo rwanyu kwa Isaie Mborubukeye, tuzaza tubahekeye umugeni. Umugeni mwari mwaradusabye, Mugwaneza Nicole. Nshuti yanjye rero, nk'uko bisanzwe turasanganwe, nta bupfura gito dushobora kugira, nta n'ubuhemu na buto buturuka iwacu. Abagesera niko duteye, iyo twabyemeye tuba tubyemeye, nyamara nta mafuti dukunda. Turabakunda rero, namwe muradukunda. Umugeni mwadusabye uyu munsi, abasore bakoze mu mijishi, abasaza murababona, abagabo b'ibikwerere, ba nyirasenge w'umwana na ba nyina wabo, ba se wabo, uko bareba n'abasore n'inkumi bangana. Ntabwo ndi bukubwire ko nta wasigaye mu rugo, ariko abasigaye ni bamwe bagira intege nke kandi batwizeye, bazi ko turabaserukira. Uyu munsi rero nta kindi cyatuzanye mu rugo rwanyu, no kuzuza isezerano, no kubahekera umugeni mwadusabye. Ndumva rero Premiane, icyakurikiraho no kunyemerera ahasigaye tukaza gusaba abageni bagahaguruka, ukambariza umuhungu wawe niba umugeni twabahekeye ari we. Ariko mukore, ndahamya neza ko tutakora ikosa ryo kubahindurira, kuko abana ni abanyu kandi natwe ni abacu. Murakoze. Nagiraga rero ngo mbere yuko abageni bahaguruka, yego, ndagira ngo nongere nsabe umuryango wanjye, umuryango wa Isaie. Yarakoze cyane. Namwe murakoze. Yego. Rero nk'uko ubusize nabivuze, igihe twari kumwe umwaka ushize, twavuze ko Edgar abaye umwana mu rugo, tuvuga ko nta miziri iri iwacu kuri we, kandi tuvuga ko atazigera aba kure ya Nicole. Nagira ngo ni abana mu rugo, ni abana bawe, bahaguruke. Noneho mu buhamya bweruye, umuhungu wawe araza kukubwira niba uwo twabahekeye ari Nicole. Nibigenda bityo, ndasaba umuryango wanjye
tubyishimire kandi n'uwanyu ndumva biraba bibaye kuri ko kubyishimira. Numva umwanya ari uwo nguwo nawe uguha ukavugana n'umuhungu wawe. Murakoze cyane. Murakoze cyane muvandimwe Damascene. Kanegereze Ruvugiro. Umugeni nari nasabye kandi nari narashimye n'uyu nguyu rwose niwe. Rakoze Primiyani. Umusore yemeje ko umugeni twabahekeye ari we. Nagira ngo nangire nsabe umuryango w'Abagesera impondo y'Ubugesera, impondo Busindi, aho hose ni iwacu. Iwanyu. Numva rero wantumye ntabwo yibeshye kuko ntabwo nameneye mu nzira. Icyo nagusaba no kuntereka. Kantereka nawo nazanye nabo. Nkicaza yombi nkakunywera. Igihe nikigera turishima, nicyongera kugera turabyina, nicyongera kugera turakomerezaho. Koko kugeza uyu ngubu nanjye nizeye ko mfite ijambo. Urakoze muvandimwe. Urakoze muvandimwe. Ecaza yombi dutarame tunywe buki. Murakoze. Murakoze bavandimwe. Umuryango wa Izayi rero aho mwantumye ntabatengushe. Izo mwampaye ntabwo nazimeneye mu nzira cyangwa ngo zinywere mu nzira cyangwa nzigurishe. Ubutumwa mwampaye nabugejejeyo. Murabona ko umugeni twasabye bamuduhekeye. Uwanga biyinkawe ndacyamuta, uwanga biyinkawe uzongera ungabire, uwanga yinkaine ndabiturindi nzayiragira cyane mu rwuri rwawe. Uwanga biyinkawe ndataramu ndayanga biyinka nziza, uyanga biyinka nziza ngo ndinganire na bose ndacyamuta. Uwanga biyinkawe ndacyamutasa, uwanga biyinkawe uzongera ungabire, uwamayinkaine zamwiturindi nzayiragira cyane mu rwuri rw'iwacu rutoshye uruko. Uwanga biyinkawe ndacyamuta. Numvise ko bimbereye intore, numvikondera ritsikimba n'igitwenge cy'urumenesha mama. Tujyane mu mashyi twumve icyo ni igitaramo cy'inzovu ndende n'igisagara cy'ingabo nziza, baraye bibuka aho bavuka mama. Aho tuvuka senzovu ndende mu Rwanda rugari rwa Gasabo, urwa Marino n'imikoni yatse ye. Tuvuka igiseke na Nyagisenyi, tuvuka inzobere cy'abana, dore ko icyambu n'icyanda barasaba. Numvikondera ritiki ntugure bataze kurwasha hano yezo ni intore z'abatoni zirindwi tarama. Namubona uwo ni we. Abashimishe cyane tumushimire. Abore negosa rero taramata agosa amukisha sol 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 sol
Nyaruguru yabahinda n'abarindangwe n'abo bashashi nkawe Nyaruguru we Nyaruguru ye umwanzi uzakwanga arakagwisanga inyuma y'ishyamba arakaryibanga ridakanyuye ejo mu gitondo rizamurye mu nkono nk'akayogero Nyaruguru we Nyaruguru we Janitera mubyina umusohoka kandi mutaha tugende aha kabuza tugende tarama cyane komaranira guharanira ryabuye ryanzwe nawe ubatsira ahubwo rero bwo aho rero abo niba batanakora mu bitabo yes yaramasha ngo ngwino urebe rero gosha uwizera azabona ayo masezerano jya ukora nk'Aburahamu ubora amaso yawe bari inyenyeri wizeye amasezerano ye isi yose yitwa umuziranenge Emmanuel Imana iri kumwe natwe ari yewe ari mu mutima uwo mwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umuziranenge nubwo rero Emmanuel Imana iri kumwe natwe ari yewe ari mu mutima uwo mwami ari he ari mu mutima ari mu mutima uwo mwami ari mu mutima uwo mwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umuziranenge Emmanuel Imana iri kumwe natwe ari hewe ari mu mutima ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe ibi bintu ni Yesu turirimbane turayizi ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe ibi bintu ni Yesu wabikoze
ibi bintu ni byiza tarama cyane ibi bintu ni byiza ibi bintu ni byiza ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe ibi bintu ni Yesu wabikoze aho tamba we aho tamba we tambira Imana satani bakade tambira Imana ongera utambe we tambira Imana ikibyimbye cy'imereke go tamba we go tamba we aho tamba we go tamba we hegereyo abamama batambiwe ndababona abamama batambesha ndababona ababyeyi mutambiwe gaho tamba we gaho tamba we gaho tamba we gaho tamba we igireyo abasore batambiwe abasore muri he dutambesha. Ndabanda gushimira imiryango yombi imiryango wa Edgar umuryango wacu wa Nicole ndabashimira rwose ndabashimira kashimira abantu baturutse za Kirehe abantu baturutse za Rwamagana abantu baturutse za Nyamagabe abantu baturutse za Kamonyi za Kigali abantu baturutse za Karongi byanshimishije cyane niyo mpamvu mbavuze kuko byankoze ku mutima cyane ndabashimira cyane kandi muzagaruke rero mu rwego rwo kubakira abana bacu Nicole yigeze amubwira ko yigeze asura Edgar amubwira ko afite ubworozi ariko ubworozi ntabwo nabugeramo ariko nibamara kuruhuka nka nyuma wenda y'icyumweru hejuru ku bana afite n'umwanya mutoya tuzatembererayo umuntu arebe icyo bakeneye noneho abunganire muri ubwo bworozi bwabo ntabwo navuga ngo nabaha inka cyangwa nabaha muri make ninsanga hari icyo bakeneye muri ubwo bworozi bwabo nzabafasha nk'abana bacu Nicole arabajya bavuga ngo imfura ingana na se nawe Edgar buriya nawe wabaye imfura yanjye ni ukuvuga ngo nyuma yo kugusura nzagutumaho ahasigaye niho nzakubwira icyo nakugeneye ariko gusa nuko ubwo bworozi bwawe tushaka kugira ngo tuzaguteze inkunga murakoze. Ndashimira Imana yateguye iki gikorwa kikaba gejeje kuri aya masaha nta kibazo cyajemo gusa dukomeze dushima Imana gusa rero urugo bundi rwubakira ku Mana Nicole n'umufasha wawe ngiyi intwaro mugomba kujya mwitwaza buri munsi buri gitondo buri mugoroba mugasoma amagambo ari muri iki gitabo kuko arubaka nta niyo twebwe twubakiyeho twababereye urugero ikindi igitabo aka gatabo k'umukristo ni indirimbo kandi uririmbye neza abasenze kabiri ubwo rero bizabafashe bizabubakira murakoze. Nongeye kubasuhuza Kristo Yesu akuzwe. Impano nk'ababyeyi twageneye aba bana bacu turayitanga mu byiciro bibiri. Icya mbere turayitanga nk'ababyeyi ndengakamere, ndashaka kuvuga nk'abasaserdoti bari hano, nsaba kugira ngo begere imbere tubahe
impano twabageneye. Mu by'ukuri ntabwo ari yacu bwite, turi intumwa. Edgar n'umufasha we begere hano imbere tubaha muturebe muhirindukire. Yes. Impano tubashyikiriza Yes. umugisha. Ndagira ngo rero Padiri Mbonimpa, diregiteri wa Sumbiri Edgar, adusomere uwo mugisha Papa yahaye uru rugo rushya. Sa Sainteté Léon XIV accorde de grand cœur la bénédiction apostolique à Nicole Mugwaneza et Edgar Sumbiri à l'occasion du sacrement de mariage, afin que leur amour consacré devant l'autel soit quotidiennement affermi par la grâce de Dieu. Fait paroisse Bon Pasteur Ruhengeri le 13 septembre 2025. Voilà la bénédiction du pape. Kunda ubworozi, niyo mpamvu tumugabiye inka. Uzazifate ubwo igihe gikwiriye azaza tuyimushyikirize. Impano ya gatatu mu minsi bari inaha ka kafe kofi bazajya bafata. Ndagira ngo uyifite yegere imbere. sana tugiye kwakira ababyeyi ba Edgar nabo. Kristo Yesu akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Amena. Nga gushimira n'umuryango wacu n'uwanyu uri, ariko amagambo make yanje kuguha amagambo menshi yo kuvuga, ariko Edgar utunze ntabwo uri umwe. None rero Edgar wowe na Eruwa muvindimwe mwarabanye, anza muzaturane mubane neza. Vuga murakoze.
twakiriye umuryango mushya wubatswe uyu munsi w'abana bacu. Mu minsi yashize rero Nicole asoza amashuri twari kumwe aha ngaha, biratunezeza cyane. Tumaze kutunezeza nk'umuryango, twemera ko Nicole tugomba kumufasha kugira ngo akomeze ajye ejuru. Muri uko kumufasha twari kumwe n'umuryango we, twamwemereye inka. Tumaze kuyimwemerera yagiye ku ishuri nk'umwana ugikomeza amashuri. Igihe rero kirageze nk'umuntu utangiye kubaka urugo, nagira ngo ntangaze papa warahari rwose, inka yageze kwa papa we kugira ngo azayimushyikirize kuko Nicole atari yakagiseguye. Muri rusange turayibacuriye. Mukomeze mugire urugo rwiza. Barakoze cyane. Ese urukundo rwuhiriye rwanamba, oya uko se rudindira kubw'impamvu ingana ururo. Nibyo gusa urw'unkunda ndabizi neza ntacyarutokoza. Icyo rero ntacyandota nugushingura ikirenge ngana aho utari. Nzirikana yuko umutima wawe wawunzigamiye, uri impamvu yo kwicuma kw'imitsi yanjye. Uzahora uziritse ku nkingi y'umutima wagukunze ubudahwema. Nzahora ngukumbura nubwo duhorana rukundo rwanjye ubudahwema. Hey, ubudahwema. Bwiza bw'Imana ze wiriweho, zanze umubyeyi wamaye byinshi. Mama wambyaye nzakwitura iki, ko wanyikundiye nkiri mutoya. Inkoni zamba mubyeyi we, ko wamenyereje impuhwe nyinshi. Mama wambyaye nzakwitura iki, uri umubyeyi ukwiye impundu. Nsanze umubyeyi anyihoreze, ko nakubereye mfura mbi. Nkaguteteza ijoro n'umunsi, mbabarira sinzongera. Mbabarira sinzongera. Mfite agahinda intimbirishe, ubura
amaso ndore nkurore ninzangusanga unyihoreze mama wambyaye nzakwitura iki uri umubyeyi urukundo nagira ngo uyu mwanya mukoreshe mubwira ko icyicaro cyiza kivanwamo n'umwami z'ubwenge. Nkurikije rero icyicaro mwaduhaye tukaba twariye twanyoye twishimye twabye twanezerewe bijyanye n'aho amasaha ageze n'ubusanzwe inanzu y'ibyishimo n'ibihe nagira ngo mbere y'uko tubasezeraho mu kanya turaza kubasaba ba nyirasenge wa Victoire n'abavandimwe babaherekeje baze kuza kumenya aho urugo rw'abana ruri kugira ngo nyuma y'ejo n'ejo bundi abo tuzohereza kubasura bazamenye aho basanga. Ariko nanone mfite icyizere ko biri gukorwa aho bonegera mu gusabe uyu muryango mugari w'abagesera twazanye urebye n'aho amasaha ageze birakwiriye ko twakabaye dukomeza dukamana nawe umunsi ukiri ugaca n'ejo tukongera ariko nyine ni ngombwa ko umugabo asohoza ubutumwa bw'abamutumye. Nagira ngo tubasabe mutwemerere dusabe ko mwareka tukajya gusohoza ubutumwa tukabwira abasaza n'abakecuru batabashe kugera hano uko urugendo rwagenze. Nagira ngo rwose tubashimire twivuye inyuma ari mwebwe bayobozi b'umuryango ababyeyi muri kumwe ari abateguye abatugaburiye mukwiriye rwose guhabwa umugisha w'Imana. Ntabwo twagenda tudashimye nk'uko umuririmbyi yabivuze twashimye cyane. Mwakoze gushima. Murakoze nawe. Rero muvandimwe ntawe uherekeza uwicaye ndagira ngo ubinyemerere duhaguruke maze twerekeze i Buhoma. Arahebye uri kure ni kure ariko si kure y'umutima sinakure y'urukundo. Murakoze ubwo mubitwemereye turabashimiye. Murakoze. kubera ko baturemye amaboko baduhaye izindi mbaraga. Igitaramo rero cyakomeje kugeza mu gitondo ariko nanone kuko ntacyo bajya gusaba mu kindi nanjye ntacyo wakabuze gusaba mu kwime murareba aho turasigarana mu gitaramo bari gusohoza ubutumwa bari gusohoza ubutumwa hagati aho rero banagira ngo banegereze koni igera hino asaza aka kantu karimo uburyo abantu bose bari bugubwe neza ariko nanone hano ikibindi uragishyikiriza umubyeyi Bernard yego
rwose babashimiye kandi ni ikimenyetso cy'uko ubutumwa babahaye bwageze aho bugomba kugera. Turabashimiye cyane rwose, muri abantu b'abagabo kandi muri abantu b'imfura. Murakoze cyane, natwe turashimye. Muvandimwe rero nibutsaga ko Nicole nahitiga buriya nawe urabizi ko ari abakozi. Urabizi cyane. Ni abakozi kandi icyerekezo turimo ari cyo tugenderamo, kiradusaba gukora cyane kugira ngo turusheho gutera imbere. Ntabwo rero navuga ko tugiye kuzamara ibyumweru 3 cyangwa amezi 3 ngo tuzabone gushyira abana hanze, kubaha uburenganzira bwo kujya mu kazi, twaba twabakerereje. Nyuma y'uko nsezera nakumenyeshaga ko hari abashyitsi bwakire mu kanya baje guha uburenganzira abana ngo bajye mu kazi. Abantu turabishimiye. Turabahinzi, murabahinzi, abantu bagomba guhinga, turaborozi bagomba korora, kandi noneho ubu ngubu ubwenge burarahugwa bukava mu bwana bukagera mu bisaza. Biracyakomeje ko bashobora no gusubira ku mashuri, ntihagire inzitizi n'imwe yongera kugaragara, ahubwo mu kanya nshingura ibirenge wakira abashyitsi baje kubashyira hanze, niko twabitekereza. Nabyo mubinyemereye muraba mukoze. Turabiyemereye, ibyo ni ukuri. Murakoze cyane. Ndagira ngo byose twasabye babitwemereye, ahubwo barimo kumbwira ko ntawe uherekeza uwicaye, ariko nanjye namubwiye ko icyicaro cyiza kivanwamo n'umwana uzi ubwenge. Ubwo rero turi kumwe n'abihaye Imana, twatangiye n'isengesho twanasoza n'isengesho. Murakoze cyane. Imana yacu ko abanye natwe kuva twatangira ibirori byiza kugeza kuri iyi saha. Tugushimiye urukundo wabibye muri abana bacu n'imiryango yabo, inshuti n'abavandimwe bose. Tugushimira abateguye ubukwe kandi bagikomeza kubana natwe. Bana natwe rero ubane n'urugo rushyashya, ubane n'abafashe urugendo, ubane n'abasigaye, maze tuzakomeze kwishimira ko hamwe nawe ntawe uzigera agira icyo akuburana. Tugusabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Nyagasani Yesu nabane namwe, ushobora byose nabaho umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Umugoroba mwiza. Usangeyo matera nguru mudamasera Nyiramaso yerekwa bike ibindi kirebe. Usanze abana bameze neza mu rugo rwawe, ariko nk'uko watubwiye ko ukundiye kujya mu bego umukobwa wacu, nuko mwasanze ari umukozi agomba gukoraho kandi n'umuhungu wanyu ni umukozi. Hano rero y'intumwa y'umuryango wa Twizerimana Bernard, mu gihe aba bantu tumaze kubakira bakeneye ingunga, n'ubundi umwana acuka ntabwo nacuka ku mabere ya nyina, ariko ntabwo acuka umubyeyi. Muri aka kanya rero y'umuryango wa Twizerimana Bernard, urabona tugeze mu gihe cyo guhinga, akavura kaguye, twazanye imbuto
twazanye imbuto y'amasaka, tuzana imbuto y'ibigori, tuzana imbuto y'ibishyimbo, tuzana byose twabizanye kugira ngo abana bave mu nzu bagende bakore, bashake imibereho, bashake ibitunga umuryango. Ariko muri icyo gihe imyaka izaba itari yakwera, ntibahinga mu gitondo ngo ejo basarure. Hari ibyo twazanye birabibafasha muri iyi minsi, kubera ko ugomba kugira ngo umwana nacuka kuri nyina, nacuka kuri nyina ngo nacuka ku babyeyi, tuzakomeza gufatanya kubarera. Ibi twazanye rero byo kubatunga bibafasha mu muryango. Byinshi twabizanye, nubwo uri kubona duteraniye hano ntabwo twaje tubyikoreye byose, hari ibyo twagejeje mu rugo, byose birahari bifasha umuryango kugira ngo tuwubake. Tukaba tugira ngo nk'uko twabisezeranye muri aka kanya rwose tubabwire ko abana tubaremeye, abana bagende hanze baje gukora, turabasohoye tubashyira ku mugaragaro, bagende bakore. Imbuto irahari, nibatunga birahari mbere y'uko ibyo bazahinga bizera. Tukumvikana neza. Hanyuma ikindi twasozerezaho nk'abana bacu ni ukwifuriza urugo ruhire nk'uko twabisabye, tukabifuriza kubyara hungu na kobwa, hanyuma tukabifuriza no kuzagira ibintu byinshi byo kwakiza abashyitsi ndetse n'abashonzi bose bazagera mu rugo rwabo. Murakoze cyane rero, ngubwo ubutumwa bw'umuryango wa Twizerimana Bernard twatugije hano kwa Mwana. turagira ngo twongere tubashimire, tubashimire ineza kugira ukwisi baduhaye umugenzi. None kandi umunsi mwaje gushyigikira abana, gushyigikira urugo rwabo, kububakira, kubashishikariza kugira ngo bajye ku murimo. Abana bacu ni abakozi, Zigari ni umukozi, Kore ni umukozi. Turizera ko urugo rwabo ruzaba urugo rw'abanyamirimo, kandi ruzaba urugo rwiza, ruzaba urugo rugenda, ruzaba urugo rw'umugisha. Rero nk'ababyeyi tuzakomeza gufatanya kubarera nk'uko mwabivuze. Nta mwana ucuka ku babyeyi, igihe cyose nubwo yaba ari umusaza urize aba ari umwana. Rero inkunga mwageneye urugo rusha turayishimiye, kandi turayishimiye, dushimiye namwe mwayizanye. Ubu ejo barazindukira ku murimo, dore mwazanye n'umugisha, muri abashyitsi b'abanyamugisha bakawuguriza. Rero kugira ngo babe hano bantize amashyi, nongere mbashimire. Rero abana bacu bamaze gukura ukuntu yubatse urugo, nta mikino ibirimo, Zigari yabaye umugabo nawe, ndagira ngo ahaguruke agire icyo tuganiriza kuri uyu munsi. Murakoze bose, bamutega yombi. Kristo Yesu akuzwe. Ndabashimiye cyane, nyuma y'igihe gishize nshinze urugo, mukomeje kubashimira uburyo mukomeje kunzirikana, mukaba mwarabonye ko twageze mu gihe cy'ihindure, mukavuga muti reka dusohore umugeni atangira akore. Nibyo koko ndi umukozi, nkunda gukora. Nkaba mbashimiye ibi bikoresho mumpaye, ndetse mukaba mwageretseho no kunzanira imbuto. Nanjye sinzabatenguha, imvura
nk'uko mwabibonye muri iyi minsi ishize yari imaze iminsi itangira kugwa ariko uyu munsi yahamije. Ubwo rero nanjye mu gitondo ndayirara ku ibaba, ndazinduka njya gukoresha ibikoresho mwampaye ndetse n'imbuto nyishyire mu butaka, kandi rwose nsanzwe mbizi ko mutanga imbuto, nizeye neza ko izatanga umusaruro ushimishije. kugira ngo ijambo rya ijisho rya mukuru rizinduka yagiye gusura, twageze mu rugo rw'abana twababonye kandi uko dusanzwe bameze twabyiboneye. icyo ni icya mbere. ikindi cya kabiri kuko twumvise ijambo ry'umwana n'umwana w'umugabo, ariko mu muryango ni umwana atubwiye ko agiye gukora, kandi ibyo twamugeneye inkunga twamuhaye agiye kubyaza umusaruro, turabyishimiye cyane. hanyuma rero muri iyo kuba tubonye twaje turi isibo ritoya, hari umuryango munini twasize kwa Twizerimana Bernard, twifuza gukora muri aka kanya muturekura igitaramo cyo kirakomeza, ariko tugende tuje kuvuga inkuru nziza y'ibyo twabonye, tuje kubwira ababyeyi, abasaza n'abanyirasenge bose tutazanye ko abana babayeho neza kandi bafite gahunda imeze neza yo gukura. umukobwa wacu twamushingiye ari mutembashushu, afite amatama meza, none twasanzeho yararenzeho. rero ntabwo twabyererana hano, ahubwo rero maze muri aka kanya tubasabe tugende dusubire mu ngando, tuje kubabwira ko umwana ameze neza nta kibazo, kandi bari butangire mu gitondo kare kare saa moya gutangira akazi. ntiwatwemerera ko wadusabye byinshi tukabiguha, ikinyuma twagusaba wakitwima. nabanze bite musuze bitonze bose ntacyo twabima, ahubwo se mwe mwatwimiye nta na kimwe, kandi reka ngo kebo nigeraho. nyuma yaho rero urusha urashaka umwe mu babyeyi mwazanye adusabira umugisha cyane. nibyo rwose kuba mwatwakiriye neza, bibiliya biranditswe. ndaje natwe ishusho yawe turabigushimire, mani dukunda bwahebuje, shimirwe ibitangazo dukorera, aya majwi yacu nakunyure mu byeyi uturinze, tugutaramiye tugutetera mu byeyi utaduhana. Uko dusanzwe iteka n'iteka ryose. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe itere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungure none, tubabarire ibicumuro byacu, kuko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bikoresho, ahubwo dukize icyago. data mwiza udukunda byahebuje, tugushimiye ineza yawe yagaragaye ahangaha, tugushimiye ibirori bitagatifu waduhaye uyu munsi,
kandi tukuragije gahunda zose z'aba bana zizakurikiraho ubuzima bwabo tubushyize mu biganza byawe bazagendane nawe bazahorane nawe kandi natwe uzaduhe kubakurikirana no gukurikiza inama tugira tuzahore tubasura tubakunde nabo badukunde ariko ikiruta byose tuzagushyira imbere kuko nta kikuruta tubisabye tubahize kuri umwami wacu ku izina ry'Imana.